Uri umusore. Gute rero? Dore uko areba. Nzi ko ndimo kureba inkweto. Nyine urebye inkweto wankunda? Nagukunda. Umushenzi ngo nambaye high heels, high heels nawe mabera nyoko. Shyiraho intoki ndebe, shyiraho intoki ndebe wa mugani. Ushaka intoki? Eh, Ntabwo byakunda. Ubwo wambabariye. Reka nzikwereke intoki. Urashaka intoki? Eh. Reka nkwereke, nta kindi bukwime. Ni ukuvuga ngo n'abandi bafatireho, n'abandi bafatireho. N'abandi sha finally nabanye bafata n'udushort videos bagashyira kuri YouTube, ntibabe Reka bafata n'abandi bashyira. mbiyereke, reka mbiyereke n'ubundi zikamana zitahanye. Eh, Ushaka kureba reka intoki? ndebe. Ushaka kureba intoki? Wabonye ibirenge? Yego. Ibirenge, izi ntoki. Aya. Ya izi. Oya, intoki ntabwo ari izo ngizo. Nizo. Kuramo ga, nta kintu uri bube. Ngizi intoki, si ngizi intoki, si n'isaha nambaye, si ibintu bireba. Oya, ariko intoki, reba njyewe intoki zanjye ukuntu zimeze. Nanjye dore intoki zanjye ngizi uko zimeze. Oya, ntabwo ari izo, ntabwo ari intoki. Dore hasi ngo ya muri recording, ndapfuye. Ariko koko niko wankunze? Dore ngizi intoki, ngizi intoki za Godfather, wambonye? Se Godfather, wanyeretse intoki? Dore intoki ukuntu ziba zimeze. Wambonye? Hanyuma ngo aka kaguru, urankunze? Ntabwo nkunze, urantamo? Ndashaka undi mukobwa nyikundire, wallahi ndashaka undi mukobwa Nagukunze. nyikundire. Nagukunze, nagukunze. Wankunze? Tubigendere mwaho. Ni uko nguko byagenze, nagukunze. Tubijyemo. Byarangiye. Twagiye, harakonje, harakonje, harakonje. Dore ukuntu hameze, urumva ya intoki zanjye nizi, wambonye? Hanyuma ngaya, dore harakonje, dore snow ziri kumanuka. Singutembereje Uburayi? Cya kabisa. Ndagutembereje, singutembereje? Urantembereje. Ngaho mbwira ikibazo ufite n'uburyo nagikemura. Ariko koko bwira. Ikibazo rero mfite, Godfather, Yego. Njyewe nabonye ukunda gufasha abantu. Nanjye ndashaka ko wamfasha pe. Gute rero? Ukuntu wamfasha n'uburyo bwo kwishyura banki. Oya seka. Ni ukuri kw'Imana. Ariko Godfather mwangiza kasamutwe, ugize ngo iki? Ni si Godfather se wa kasamutwe? Uretse gato, wariya amafaranga ya banki none ugiye gushaka ngo Godfather yishyure? Ariko se mu Oya, oya, oya. Uretse gato, ngaho mbwira numve, mbwira numve. Oya. Ariko nawe wowe, uretse gato. Kutangiye kunseka kandi uri umugabo wanjye. Oya, uretse gato, aka kanya wise, uretse gato, nta nubwo narakoza n'izina direct, usabye kwishyura banki y'amadeni wariye. Oya, ntabwo nayariye. Nashoye business ndahomba. Ariko ndashaka kongera kugerageza amahirwe nkareba ko nakongera nkashinga iyindi business. Byagenze bite rero? Guys, mutapinge screen, mutapinge screen, tap the screen, my people, tap the screen, tap the screen, mutapinge. Tugiye kugerayo, tugiye kugerayo, twagiye. Byagenze gute rero? Yego, naracuruzaga. Ndacuruza noneho biranga nyine, ariko ntabwo byanze kubera uburangare cyangwa iki. Ni uko nari ndimo kwiga, nigisha n'abavandimwe banjye. Ariko amashuri narayasoje, birarangirana n'iyo business. Ariko kwishyura banki nyine birimo kungora pe, ariko ntabwo mbasigayemo amafaranga menshi. Wasigayemo angahe? Make, 800,000. Watanze ingwate imeze ite? Nta ngwate dutanga twebwe. Kuko nize education, mu bwarimu ntabwo bajya basaba ingwate. Bari baguha amafaranga angahe? Bari bampaye miliyoni 2. Miliyoni 2. Umaze Ubwo urumva kwishyura 1,200,000. Na 200. Usigajemo? 800. 800. Sha, reka nkubwire, warahombye, waracuje urahomba. Oya, nahombye kubera ko nari ndimo kwishyura, mfasha nyine n'ababyeyi banjye kwishyura barumuna banjye. Uracyakora? Ubu ngubu nta kintu mfite ndimo gukora, ndicaye. Okay. Ikibazo cyawe ntabwo cyihutirwa, ntabwo uri mu kaga. So icyo umuntu yagukorera, ndagushakira umuterankunga hano hasi, ndagushakira umuterankunga wayakuguriza, apana kuyaguha ko ntabwo uri ikimuga. Wakuguriza ukazishyura, uri kunyumva? Yego. Banki ikakuva ku gakanu, hanyuma ariko umuntu akagushakira umuterankunga. Nabyo byaba ari sawa. Siko bimeze? I will try my best, ndaza kugerageza, sibyo? Nta kibazo. Urakoze cyane, haleluya. Twagiye, byarangiye uyaciyeho koko. Mutapige screen, ngiye kukuzamura nawe wundi, ngiye kukuzamura, ngiye kukuzamura. Muri kunyumva? Yankunze, she's in love with me. Hey, how are you? Where from?